Muraho neza boss. Iki ni icya kabiri. Yego, iki ni icya kabiri. Kirakorotiriye uko bireba nino miyenzi. Kikorotiriye nino miyenzi. Yego, hanyuma urabona ko ari ku muhanda neza. Ku muhanda neza uyungura kujyana ugahita ugutungutsa neza munsi y'akagari. Munsi y'akagari ka Murinja. Ni hariya hepfo y'isoko, hepfo ya cricket. Nundi ni muri za karitsiye. Cya kindi bishyuye cyari kirimo. Ni muri zo karitsiye. Hanyuma reka twinjiremo nikwereke neza gutya mu bugari gifite 20 gutya ku muhanda aye mu bugari ni 20 hanyuma kuzamuka kujya rugura ni 30 urabona ko ari ikibanza kinini cyane yego 20 kuri 30 gifite icyangombwa cyihariye no guhita mu kuramitasiyo Onako gikurutijwe imiyenzi kirakurutiye rwose kimeze neza mu bugari gifite 20 kuzamuka gutya ni 30 kandi kiri ku muhanda neza ruguru y'umuhanda ahantu hameze neza hegutse kandi abona ko gitegamye yego imurinja umurenge wa Gahanga hahandi hepfo y'akagari Yego boss ndabashimiye rero nkuko mubibona nyine cyangwa se nkuko mubibonye murabona ko ari imari kanini ku muhanda igiciro cyacyo ni 8,000,000 nacyo ariko uko biri kose twakubita nka 7 n'igice twakubita 7 n'igice ubwo ngubwo uraza guhitamo ikiza muri ibyo urambwira sinzi na 7 n'igice bazirya ariko turakuba kubita 7 n'igice amakuru yose yuzuye ndayafite gifite icyangombwa cyihariye nigereye kuri tele navuganye na nyiracyo kandi urabona ko ari sawa murakoze ubwo murambwira